Imyitozo imeze gute muri rusange ku bakinnyi b'imbere n'abandi baba drainings? Yeah, ni imyitozo imeze neza kuva twatangira kugeza uyu munsi, tumeze neza, turakora neza. Bwa ko kuri ubwanjye imyitozo imeze neza kandi nkuko ni mwiza muri ekipe, twiteguye neza. Kevin, nawe ku giti cyawe ni nk'iki wenda witeguye gukora ku mukino yaba wari byo ejo bundi cyangwa se umukino wa Nigeria, by'umwihariko ku bijyanye no kubabona izamu nka personal goals? Uvuga uti ngiye izi nizo ntego njyanye kuri ino mikino yombi. Ya intego ya mbere si yanjye ngo ni ekipe muri rusange ko dukeneye gutsinda, akenshi bagiye tubona amahirwe yo kwikarifiye. So uravuga ko intego ni kwikarifiya, kandi nkanjye nk'umukinnyi ukina usatira ni ugushobora ibishoboka byose, nkabona igitego cyangwa agatanga assist, kandi kubwanjye ndabona bishoboka kuko turakora neza. Uri munsi kumunsi baraduhora bitwigisha, aho kubwanjye amahirwe arari ko nzabikora neza. Groupe nyuma yo gutsinda imikino muyo witsinda mu gushaka iki gikombe cy'isi, umugiye gushaka iki ya kandi ni igihe kinini u Rwanda rutajyamo, hari icyo byafashe wenda hari umwuka wahindutse yanjye no kubyara imeza muzindi kalifikasiyo u Rwanda rwakinaga? Yanavuga ko ubu confidence yarazamutse kuko ekipe itangiye gutsinda, confidence irazamuka, kumvira umutoza akanjye cya mbere kuko agacyacu turumvikana, kandi iyo umutoza azanye ibintu turabyumva neza. So turabizi ko dufite abanyarwanda ideni kandi tugomba kuribavamo ko yagenda kose. So ubwo kubwanjye twiteguye neza kandi tuzaba ibyishimo muri iyo mikino ibiri turimo turategura. Tubwire ko kuri iki kibuga ni ikibuga nk'abakinnyi mwe kibafasha gutera mukibona gutera muri rusange? Ya ni ikibuga cyiza mu bibuga bigezweho ku isi nacyo kirimo, kuko ni cyiza kiradufasha gutegura match zose tuzakinira mu byatsi. Rero ko ari ikibuga cyiza cyane kandi hamwe na n'imyitozo ko bigenda bwire ko bukeye kiradufasha kandi zatuma twitegura neza match ziri imbere.